Ndagushuje inshuti mukundwa uteze amatwi iki kiganiro. Uyu munsi turarira hamwe ibyanditswe byera mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo ibice bitandatu umurongo wa 33. Turebe mu byakozwe n'intumwa ibice bitatu umurongo wa 12 na 13. Turangirize mu rwandiko rwa mbere Pawulo n'iki y'Abakorinto ibice 2 umurongo wa 4. Reka dusome Matayo ibice 5 umurongo wa 13. Aragira ati muri umunyu w'isi, mbese umunyu nukayuka uzaryoshwa n'iki? Nta kibu kimaze keretse kujugunywa hanze abantu bakawukandagira. Byakozwe n'intumwa ibice 3 umurongo wa 12 na 13. Petero abibonye abaza abo bantu ati yemwe bagabo ba Isiraheli, niki gitumye mutangarira ibi? Mudutumbirira iki nk'aho ari imbaraga zacu cyangwa kubaha Imana kwacu biduhaye kumugendesha? Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo ariyo Mana ya basogokuruza yashimishije umugaragu wayo Yesu, uwo mwatanze mukamwihakanira imbere ya Pilato amaze guca urubanza rwo kumurekura. Turangirize mu rwa mbere rw'Abakorinto ibice 2 umurongo wa 4. Nibyo navugaga nkabwiriza ntibyari amagambo y'ubwenge yo kwemeza abantu, ahubwo byari bigaragaza umwuka n'imbaraga. Nshuti mukundwa, iyo witegereje ubukristo mu itangira ryabwo rya mbere bwatangiriye muri Palestina mu mico ya Kiyahudi, bari bafite ibyo bemera, bari bafite uko babaho. Nk'uko buri sosiyete yose, buri gace k'abantu ubutumwa bwiza bwinjiramo, baba bafite imibereho yabo, baba bafite uko bahagaze. Mbere ubukristo bugitangira, Abayahudi barurebaga nk'agatsiko k'indi myizerere, bakatangira kwibaza ibyo barimo kuvuga ibyo ari byo. Hari rero twasomye mu byakozwe n'intumwa, hari ikintu cyari cyabaye umuntu wari amaze imyaka 38 ari ikirema yari yahagurutse, ahagurukijwe na Petero na Yohana. Abantu babona ni ibintu bidasanzwe. Buri gihe rero ubukristo bugomba kugaragaza impinduka. Iyo ubundi kristo butagaragaje impinduka, ntabwo abantu babwitabira, ntabwo babwizera. Niyo abantu babwitabiriye wenda nk'uko tubibona ubu ngubu umukristo dufite, usanga ari ibintu byo kwishimisha gusa, ibintu by'amarangamutima, ariko ugasanga ni ibintu bitarimo imbaraga z'umwuka wera. Ibyo bintu rero bitarimo imbaraga z'umwuka wera ntacyo bimarira abantu, ntacyo bimarira sosiyete. Ntukabone rero hari ubwo wenda ubukristo burimo gucyahwa ngo ugire ngo ni akarengane k'itorero, nk'ibyo turimo kubona aha ngaha mu Rwanda bagenda bafunga insengero nyinshi, ukibaza ngo hari n'akarengane k'itorero. Nta karengane karimo, simpakana ko akarengane katazaba, ariko muri ibi ngibi nta karengane karimo. Ahubwo ni ibintu byari bimaze kuba urusaku gusa ku misozi, ugasanga abantu barasakuza, ariko hari ugasanga nta mbaraga zirimo, nta bukristo burimo, nta mpinduka irimo. Ubukristo bwaje mu Bayahudi, bakajya batangira bagendana n'ubwo bwoko bwabo, bakora nk'ibyo bakoraga ariko bakaza kugaragaza nk'impinduka. Hari nko kujya mu rusengero, nko gutamba ibitambo, nko kohereza amasabato, ndetse no gukeba abana babo bamaze iminsi 8. Ibyo ngibyo batangiye nabo bikora. Ariko noneho, kubera ko ubukristo hari ikindi bwagaragaje kiruta iyo mihango gusa, abantu baje gusanga ko ya mihango atari yo ya ngombwa, ahubwo basanga imibereho mishya ariyo ya ngombwa. Niyo mpamvu ubukristo bwagize gukura buzana impinduka, nubwo nyine bwagiye butotezwa n'abanyedini, ariko ntabwo bwacogojwe n'iryo toteza. Rero mu by'ukuri Abayuda bari bafite Mesiya, bari barasezeranijwe. Hanyuma Petero agiye kuvuga ubutumwa ahera kuri uwo nguwo. Ni ukuvuga mu gutanga ubutumwa bwiza, ugomba guhera ku by'abantu bakeneye, ugomba guhera ku by'abantu basanzwe bafitiye inzara n'inyota, ugomba guhera ku bibazo abantu bafite. Iyo ubutumwa buje budasubiza ibibazo abantu bafite, bikaza ari imbyino gusa n'indirimbo, ntacyo bimarira abantu. Yesu rero yaje ari we Mesiya wahanuwe, kandi Yesu agaragara nk'uje kubabohora mu bibazo bari bafite, nubwo batari bazi wenda ko ibibazo yashaze kubabohoramo ari nyiru ya Satani. Bo bari bazi ko Abaroma, ngo y'Abaroma ari cyo kibazo cya mbere bafite, ariko mu by'ukuri bari bakandamijwe na Satani. Kandi mu byo Satani ateza harimo ubumuga bw'umubiri, hakabamo n'ubumuga bw'ibitekerezo. Rero buriya kubohora, guhagurutsa kiriya kirema, Petero na Yohana bagira ngo bagaragaze ko Yesu yazanywe no kubohora ibisenzegeri. Ibisenzegeri ku mubiri n'ibisenzegeri mu buryo bw'umwuka, ibyo byose birajyana. Ntabwo waza uvuga ngo urakemura ibibazo byo mu mwuka, kandi ibibazo byo mu mubiri biri aho ngaho. Yesu yaravuze ngo umunyu nukayuka ngo ntacyo uba ukimaze keretse kujugunya hasi bakawukandagira. Umunyu yavugaga
n'ubutumwa bwiza tuvuga n'izindirimbo turirimba ni iyi mirongo ya biriya tuvuga n'ubutumwa itorero ritanga. Ese itorero rya none ririmo riratanga ubuhe butumwa? Ese aho umuntu waba warakayutse bakaba batangiye kujugunya hasi no kuwukandagira? Kuko itorero rigomba kuzana impinduka muri sosiyete. Umunyu ugomba kugira icyanga mu byo kurya, warya ku byo kurya ukavuga uti ahangaha koko harimo uburyohe. Pawulo yabwiye Abakorinto ngo igihe yajyaga iwabo ngo ntabwo yagiye ari intyoza no kubwira amagambo y'ubwenge, ngo ahubwo yagiye avuga amagambo aherekejwe n'imbaraga, ibikorwa by'imbaraga, imbaraga z'umwuka wera. Ntabwo abantu bakeneye amagambo ya za teoloji, ntabwo abantu bakeneye amagambo y'ubwenge cyane, ntabwo abagambo bakeneye amagambo y'intyoza, hakenewe amagambo y'imbaraga, hakenewe impinduka z'imbaraga z'umwuka wera. Mwene data, mushiki wanjye, ndasaba kugira ngo usenge Imana iguhe imbaraga z'umwuka wera, aho utuye, ibyo ukora, ibyo uvuga, kabone no mu mirimo yawe isanzwe, aho ucururiza mu isoko, niba uri umushoferi wa taxi, niba uri umuganga, niba uri umucamanza, niba uri umwarimu, ugomba kugaragaza impinduka. Nibwo ubukristo bazabwubaha, nibwo ubukristo buzagira icyubahiro. Naho ubundi niba uvuga ngo uri umukristo, abantu bajya babeshya bakabona nawe urabeshya. Niba uvuga ngo uri umukristo, nawe ukajya kurimanganya mu bandi. Niba uvuga ngo uri umukristo, ukajya guheheta mu bagore no mu bakobwa, icyo gihe ntabwo ubukristo buzubahwa. Senga kugira ngo Imana igushoboze kuzana impinduka aho uri. Reka dusenge. Urakoze Imana, mu izina rya Yesu Kristo turagushimye. Ijambo ryawe twumvishe uyu munsi. Turasenze kugira ngo imbaraga z'umwuka wera zidushoboze kuzana impinduka aho dutuye. Turasenze kugira ngo umucyo wacu umurikire abo duturanye, umucyo wacu umurikire abo dukorana, umucyo wacu umurikire aho tugenda hose, kugira ngo nubwo badusebya baduhora izina ryawe, ariko nibabona imirimo yacu bahindukire bahimbaze Data wo mu ijuru. Urakoze kumvishe gusenga kwacu. Byose tubisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.